nkuko twari tumaze kubibamenyereza twari twabasezeraniye ko buri kwezi tuzajya tubaha isomo ku bijyanye n'ubworozi bw'ingurube tugiye kugerageza turafatanya n'umufatanyabikorwa wacu inzozi TV dushimira cyane kuko ari bo badukorera izi kamera nagira ngo mbashimire cyane kuko ntabwo nari nabibabwiye ubu rwose ikintu tugiye kubizeza ni uko uyu mwaka utangiye ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe dufatanyije n'ikipe yacu tugiye gukora cyane ku buryo agashya kose kazaba kari mu kiraro cyacu tuzajya tugasohora nibura rimwe mu kwezi dufatanyije n'inzozi tukazajya tukageza ku borozi kuko tumaze kugira abafatanyabikorwa benshi turifuza kuba ikigo gitanga icyororo cy'ingurube umwenda tubagiyemo ubwo ngubwo ni uko bashakira icyororo cyiza aho cyaba kiri hose hanyuma tukabakorera amahugurwa hanyuma tukaba twabakorera imishinga yunguka hanyuma tukajya tubakorera n'ubushakashatsi kugira ngo ari uburyo bwo kunguka bugezwe icyo gihe ubwo navuga cyane kuri cyane bijyanye na entrepreneurship cyangwa se n'ubushakashatsi bibigezweho kugira ngo tumenye ngo mu bihugu duturanye Uganda Tanzania Kenya Zambia South Africa ese wabikora gute ku buryo natwe tushobora kuzamura umusaruro hanyuma ikindi dukora ni iki ubwo turabibwira abajya batugurira hari niza dusagura tukazibyibushya kugira ngo tuzijyane ku isoko tubone ifaranga ryo gutunga izindi ndetse no kwagura ubworozi bwacu ikaze rero reka twongere dutembere mu kiraro birashoboka yuko hari umuntu utaratubonye ubushize jyewe nitwa Nepo niryo zina ryoroshye bamenyereyeho ndi kumwe na manager Agasongo ntabwo dusuhuzanya covid yarateye tugira dutya namwe mujye muyirinda twambare n'agapfukamunwa kandi tukambare neza hanyuma dusoze umwaka wa 2020 mu mahoro twinjire muri 2021 twiteze imbere iyo tugeze ku kiraro aribyo twitondera turabanza tugakandagira mu muti kuko birashoboka ko aho twakandagiye hashobora kuba harimo za mikorobe kandi mwumvise ko hari n'icyorezo hanyuma tugakandagiramo n'amaguru yombi hano haba harimo umuti muri aya mazi na mugenzi wanjye nabikore hanyuma ni ikipe yacu inzozi nayo bikore hanyuma tubatembereze mu kiraro abantu benshi bafite ikibazo cyo kumenya guhitamo icyororo cyo ni icya mbere abantu benshi bafite ikibazo cyo kumenya kugabura abantu benshi bakagira ikibazo cyo kuvuga ngo isoko reka tuvuge kuri ibyo uyu munsi twinjire iki kiraro ni cyubatswe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi amaze kunyuramo ingurube nyinshi amaze kuvukira ingurube nyinshi zaravutse ziranuzukuruza ugiye gutangira umushinga w'ingurube ni iki ugomba kuba ufite bwa mbere ubutaka igishoro cyo gutangiza hanyuma ukamenya n'aho uzakura icyororo cyiza ubundi rero ntabwo wakora mu bworozi bw'ingurube utabikunda Gasongo urimo uramubona izi ngurube zirahaka ziri mu bwoko bwa randarasi nagira ngo Gasongo adufashe ubundi ingurube ya randarasi uyibwirwa n'iki ibintu bijyanye no kugira ngo umuntu amenye ko ingurube yitwa randarasi ni ibihe randarasi ingurube ya randarasi ikiranga ikintu cya mbere ni uburebure urabona umubyimba wayo kuba wava igakomeza ikagera hariya ku murizo ntabwo ngiye narambararaho gutya ngo nkwirweho ni ndende iki ni ikindi kiranga ni ingurube y'icyororo ikagira amatwi ashinguye tugenda tuzikwereka zose twereke n'izivanze iyi ngurube rero tureba ifite igiye irahaka yimye iherena ryavuyeho
Yo hasi niyo tureba niyo yingiye. Yimye ku itariki 26 z'ukwezi kwa 10. Ubwo harimo amezi 26 z'ukwa 10 na 11 n'amezi angahe? Kwezi kumwe. Iri hafi kubyara rwose iregereje kuko ingurube ibyarira amezi 3 n'ibyumweru 3. So ni ingurube rero igira cyororo, ni ingurube iramba, ni ingurube idatinya konsa, ni ingurube ugiye ngo iyo uyifite yonyine, ikindi ikura vuba, utwana twe dukura vuba, iyo wayibanguriye ku mfizi nziza byo bikaba ari akarusho. Ikindi mu bijyanye n'amafaranga, ubu mu Rwanda ukuntu tugurisha ingurube cyane, tuyigurisha ku biro. Uteruye ingurube ukayishyira ku munzani uko yakabaye, kuko ihako kayikuba n'ibihumbi 3, ubu ndatekereza ko itabura amafaranga agera mu 170,000. Yego, ubwo aha ya bivuze kandi iri ku rubyaro rwa kabiri gusa, ni ukuvuga ngo iri mu gihe cy'umwaka n'amezi nk'arindwi, hagati y'atatu n'arindwi, byadusaba kureba mu bitabo neza. Iyi rero yo iratandukanyeho gatoya, iyi nayo ni randarasi ariko ivanzemo na pietre, riri abara ry'umukara ni irya pietre, ntabwo ari irya randarasi. Ko randarasi twakubwiye ko aba ari ingurube y'umweru, ariko uyu mubyimba ni ingano, ntabwo ari ibya randarasi, ntabwo ari ibya pietre. Pietre yo yajemo kubera aka kabara, akenshi ubusanga nk'iyingiyi igakura kuri se iyibyara, kuko yari imvange ya randarasi na pietre. Aborozi rero hari ikintu tugomba kwitaho, rimwe na rimwe tugomba kujya tugira gutya tukavanga, kuko hari icyiza cy'ingurube yitwa randarasi, irabyara neza, ibyara igihe kirekire, icutsa neza. Hakaba n'ingurube yitwa pietre, yigakira ku nyama. Nuza kubona pietre hariya uraza kubona ko kabyize cyane cyane inyuma, na kagira ibiro byinshi kandi ubona ko ari gatoya mu maso yawe. Ni ingurube y'inyama kandi irumuka, ntabwo igira ibinure cyane. Iyo ivanze rero noneho muri pietre, ukavanga randarasi na pietre, ushobora kuvukisha ya pietre igira ubwirinzi bukomeye bwo ku rwego rwo hejuru, akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze. Iyo udafite igitekerezo ushobora gutembera ukajya aho babikora ukabona amakuru, kuko amakuru nicyo kintu cya mbere cyubaka umushinga. Udafite amakuru uri muri ibeshya cyane. Ndagira ngo tugiye gukora imibare na gasongo, turayikorera kuri iyi ngurube, tugiye kuyifata ivutse, ntabwo ihita ivuka ngo ibakana, ariko muraza kubona n'izo utwana hari hepfo zirahari. Ariko reka tuyibaze, tuyibarire n'igishoro. Iyi ngurube iravutse uyu munsi ku itariki 26, tugiye kuyibarira. Ubundi bo ntibiriza abantu umwaka 2021 twifashishije ubworozi bw'ingurube, cyane cyane ndimo ndabwira mwebwe urubyiruko ndetse n'abadamu. Badamu bagira kuraje cyane, ariko urubyiruko usanga ibitekerezo bitarahama neza, ariko akenshi ni uko babura ubunararibonye n'abantu bigiraho. Uyu munsi nitumara kukwigisha neza, nawe ushobora gutangira umushinga wawe ukazajya muri 2022 umeze neza mu mufuka. Iyi ngurube yavutse uyu munsi. Niba yavutse uyu munsi izacuka hashize iminsi ingana gute? Tugomba kubara byibuze ukwezi, iminsi mikeya, iminsi mike, ukwezi n'iminsi 15. Ubwo ni iminsi 45. Ubwo ni kuri za famu zo hagati no hagati zo kuri ku rugero rwo hagati. Ariko reka tuyibare amezi abiri. Amezi abiri. Icyo gihe ese iyi ngurube mu muryango wayo ishobora kuba yabyara nk'abana bangahe? Ingurube mu muryango wayo? Duhereye no kuri iyi n'ubu. Hera ufutanga urugero nk'iyi. Ingurube ibyara abana batari munsi ya 15. Abana 15. Noneho reka tuvuge ko ibacukije. Yavutse uyu munsi nyuma y'amezi abiri, iminsi 60 baracutse. Noneho reka bacuke tujya tubashyira ku isoko. Ubwo ni uburyo bwa mbere kugira ngo twirinde kubagabura, tugume tugaburira imwe gusa, tubashyize ku isoko. Aha, umwe akana gafite amezi abiri, reka tukagurisha wenda nk'ibihumbi nka 30. Birakunda 30, ngaho wara 15 ukubena 30, ni hafi 400,000. Ubwo ni uburyo bwa mbere, amezi abiri iracutse, umuntu aguha
hagati wenda ya 20 na 30. None se ubwo wanyema amafaranga angana gute? Wakikubira nge ntago ndivuga kubire wewe wikubire. Urayabonye yo ngaje. Urongeye uyasanze kuri nyina. Ariko se nyina reka tuvuge ko iryo biro 6 ku munsi. Kuko ari imbyeyi. Ya mafaranga nago shaka kuyamara. Kandi nibicutse hagati y'iminsi 7 n'iminsi 21 igomba ko yongeye yimye. Mu mezi 3 ikongereka guhereza abana nk'ababandi. Iri tungo warishyira munsi y'urugo cyangwa ahantu runaka ukarikunda ukaryitaho naryo rikagukunda rikagushyirira inote mu mufuka. Ni imibare wakora neza ugafata ingurube 1-2 hanyuma ukajya wihemba nibura amafaranga makeye 150-200 ku kwezi kandi ufite ingurube 2 kandi wanazitunze kandi ugifite n'izindi mu kiraro. None se ayo mafaranga ni abantu bangahe bayakorera mu Rwanda? Buri iyo ubabaza ukabaza statistike bakubwira ko ari bangahe mu bakozi wasanga ari bangahe, ntabwo ari benshi. Rero ikintu ngiye kubabwira, genda ushaka amafaranga yawe 1,000,000 y'u Rwanda, ariko ushaka no gushaka ari munsi ukubaka kubakisha amaboko yawe. Ariko se kera umusore ntiyajyaga kurongora, yarangiza agashima iganda akabwira n'abandi basore, hari imvugo yadutse ngo yo kuremerana, ukabwira umusore utari ko shaka wandeme ukajya kwa Gitifu akakuremera ibiti kuko aba afite ibiti, kubaka akararo na tukaza tukakuremera ingurube. Ariko ntazabivuga bose bakazira icyarimwe. Nzaremera abagabo ntabwo nzaremera badashobotse. Kuko ngiye kujya mparemera, ngiye kujya rwose dukoresha dushaka umusore wabaye icyitegererezo hano muri Rwankuba, tumuremere kugira ngo natwe umushinga wacu ukomeze kugira gute, kugira abantu uteze imbere. Muri ibi byumweru bishize ngiye kubabwira operasiyo zabaye hano zijyanye no kugurisha. Haje umukiriya ndamushima cyane, ni Score waje kutugurira ingurube. Ariko reka mbabwire ukuntu ushobora gukora kubaka ikiraro ukazashiduka uziranye n'ibikomerezwa. Ubwo ndimo navanamo abandi bibwira yuko ukora ufite ikiraro cy'ingurube uba ufite ubana n'abantu baciriritse. Mbese ubwo Score n'abantu baciriritse? Abariyo barabizi, ntago abariyo barabizi ko Score idaciriritse. Aha, wazi gukomera kwayo kundusha. Baraje batugurira ingurube 100 z'utwana, batugurira n'izindi 5 zihaka. Si umubano mwiza se? Kandi ubu ngubu nyuma y'amezi 3 bazongera bagaruke za zindi 100. Ubu ngiye kujya ngira ibyumba by'ingurube zabyaye nkazirera zikagera amezi atarenze 3 nkazihereza Score n'abandi bakiriya bandi dufite. Noneho izo ngizo akaba arizo zitunga izindi, izirenzeho zikagira gute nanjye zikagira gute zikanunga hamwe n'abakozi banjye dukorana. Ngaho Gasongo nakubwire nawe yagize atya, twari twariterekeye ingurube zizaduha Noheli n'umwaka mushya muhire, nazitubwire izo zaragiye ingurube 100,000 zirenga enye 5. Hazwi undi mushoramari uzitwara igoma atwara ingurube za 1,600,000 45 hagati yabo hari haciyemo iminsi 2. Ubwa mbere yatwaye 41,000,000 6,000,000 zirengaho. Ubwo uraza guko nanone nuko ni mu cyumweru kimwe n'igice aragaruka atwara izindi 46,000,000 za 5,000,000 ntabwo ari 5 gusa, ni 5 n'ibihumbi nka 700,000. Nawe yabonye kuri konti hafi 18,000,000 kandi urazenguruka mu kiraro, ahubwo ubu twabuze naho tuzishyira mu gusa. Kubwira manager ngo yubakishe ibiraro kuko tufite ingurube nyinshi zihaka. Icyo nshaka kukubwira ni iki, ntabwo nshatse kukubarira ayo mafaranga ngo tukujyane mu byo kwirata. Oya, reka tuvuge ko muri izo miliyoni zirenga enye guteranya 6 guteranya 5,11 hafi 16,000,000. Izo 16,000 kandi ikiraro ntabwo cyahungabanye, biterwa n'iki rero? None se ubwo wakwiyemba mangahe? None navuye muri bya bindi 200,000 ngiye kwiyembamo hafi 6, kandi n'abakiriya turi murababona ubatwaye imwe gusa ifite ibiro 100, ikiro ni 3,800,000 ubwo ni 3,800,000. Reka noneho mvuge ko ngurisha imwe nkihemba gusa 3,800,000, si umushahara mwiza se? Mbese ubwo ningurisha ebyiri nshatse nkihemba, nagusha izindi 2 ngahemba abakozi, hanyuma asigaye agatunga abandi. Urumva ingurube zidashobora kugira kurema abanyamiliyoni. Hari ijambo nkunda ryo kubanga umumiliyoneri,
umuntu arambwiye ngo nashaka kuzumva wabaye biliyoniya koko nange navuze ngo umuhigo wanjye guhera muri 2021 ngiye gutangira inzira yo korora ingurube kugeza nakoze miliyari uti bishobora kugenda gute nshaka korora ingurube narangiza nkakora n'ibiryo byazo bakagura ingurube bakagura n'ibiryo byazo noneho hakora n'ibagira hajya ngurisha n'inyama uko se urumva buti dufite ibiraro bishobora kwakira ingurube 900 ariko twebwe dufitemo ingurube zigera muri 600 turashaka noneho umwaka utaha mu ntego zacu twihaye kuzamura kubera ko dufite inyubako nshyashya ebyiri nini kuzamura niba tukagira ubushobozi bwo kwakira ingurube 1500 uyu mwaka wonyine duteranyije ingurube izo twagiye ducuruza impamvu uvuga ibi ni ukugira ngo nere abantu magashyuhe ako gashyuhe ugashyuhe kuko uticara ngo uvuge ngo ibi sinabikora uri iki se hitamo niba ari ibyo wahisemo gukora nawe ufite ibindi wakora ariko niba ingibi wahisemo kubikora yumve ko bishobora kubyara inyungu fata nk'iduka ryawe Mateus noneho tugereranye n'iri duka ryacu ry'ingurube hano uyu mwaka ugiye kurangira turi hafi gukabakaba sales za miliyoni zirenga 100 turaza kubiteranya neza ukwezi kwa cyenda twe tugeze kuri 81 ariko twagujijemo izindi nyinshi ni 100 rirengaho gatoya kano baracyagura dushobora kugeza mu mwaka turimo 2020 iyo uvanyemo ibyagiye ku bakozi ibyagiye kuzigaburira ibyagiye kugura izindi ziza gusimbura izashaje ushobora kwibikira amafaranga nari bukubwire ariko atari makeya wakiyemba se umushahara ungana gute shatse nagira n'eshatu ariko akenshi tubongera gushyira mu biraro kugira ngo tugere kuri ya ntego dushaka yo kugera ku cy'5 twishaka gukura ni ngombwa ko unashora rero hari ukuntu leta yatwigishije ko kujya twihangira imirimo ni ikintu gikomeye cyane ahubwo nkanakangurira ko abanyacyubahiro bahembwa amafaranga meza bakwiye kujya nabo bagira imirimo ku ruhande noneho bagaha akazi ba bandi bakiri batoya batabasha kubona noneho kuko iyo atangiye kugukora akagukora neza nawe niho azamukira akaba yakwitangira n'akazi ke ariko n'abandi bafite indi mirimo ntibujije ko ushobora no gukora muri farming tugashyira ku rwego rw'ejo ari umugisha dufite ngira ngo nyakubahwa minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi anyumve neza umuyobozi wa Reba anyumve gutya dufite umuturanyi mwiza ubu witwa Kongo harya inyama twe ntabwo tuzirya tuturya inyama nkeya ntabwo mfite statistike ariko ugereranyije n'imirire yacu n'ikibazo tugira cy'imirire mibi akenshi buri usanga nuko amakarori ava mu nyama n'ibindi bigenda biva mu nyama ni bike cyane ku buryo usanga twirira ibishyimbo nabyo ni bikeya akawunga ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ni byiza ko twongera inyama turya kuko nituzongera bizatuma turinda za ndwara zose tugenda duhura nazo mu bihe bitandukanye uyu munsi nahisemo gukora ikiganiro kimeze gutya kugira ngo twinjire mu mwaka mushyashya mbese covid yaraje n'iki cyorezo cyaje ariko icyorezo cyo kizagenda mu gihe runaka ariko covid uko yaje igahungabanya ibintu ubukungu ni ngombwa ko ahari icyumba ahari umuryango w'uko dushobora kuhazamura noneho twazamura tukaboneramo amafaranga amafaranga y'icyayi aramutse yivanze n'amafaranga y'ikawa buriya ntabwo wayatandukanye ni ngombwa ko uyu mwuga tuwuteza imbere noneho nitubona ingurube zabaye nyinshi hano tuzashyiraho akabagiro gatoya tujye tuzibagurira tuzibage noneho tuzijyanire amasoko y'inyama yo mu gihugu cyangwa se nayo hanze niba bishoboka kugira ngo bayitware ari nzima kuko ishobora kugera aho yageze yapfuye bikaguhombya uyu wanatwara n'inyama zibaze neza turacyakora ubwo bushakashatsi kandi turabona ko bizakunda ni ikintu rero cy'ingenzi dukangurira minisiteri ko idushakira icyororo tugakora n'uburyo bugezweho ingurube ikajya ibona amazi ndabizi ko hari ibyo Reba yakoze ariko ntibishyiremo imbaraga kandi ireba amaborozi bashobora kugira impact kuri community hano barahari n'ahandi mu tundi turere barahari ntabwo ari ukwikunda ntabwo mvuze ngo bizaze hano ariko aho byaba biri mu gihugu hose ayo masantere yaba ari mu gihugu cyose ndabizi 100% tukagirana umubano mwiza mu bijyanye n'abatanga amasoko y'inyama mu gihugu cy'abaturanyi cya Congo yewe tukambuka naho Rwanda yigera muri za Brazzaville muri za Gabon n'ahandi ho kugira ngo batumize inyuma mu Faransa bakazitumiza hano hafi muri Afurika kandi noneho bikagenda bikagera kuri wa mworozi wo hasi ndetse n'uyu mugabo urimo ukora ibijyanye n'ubworozi bw'ingurube
reka niganire rero n'uyu muntu ugiye kugura ingurube imwe. Ariko nagira ngo mbwire ko ubworozi hari ibihugu baba bafite nk'ingurube 45,000. Si uruganda se? Reba ututwana. Twavutse ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 12. Reba ukuntu aba gasore. Urakabona? Babona ukuntu kangana. Agafite iminsi ngaho yiborera hari. Rero ku itariki ya mbere z'ukwa 12 kugeza uyu munsi 23 ubwo gafite iminsi 22. Sibyo? Mwaba yafite iminsi 22 kugira ngo ducuke hano ducukiza ku minsi 35. Urumva iminsi isigaje kugira ngo gacuke. Biravuga iki rero? Ututwana iyo yari dutoya dushobora kuguha inyunganira bere yitwa amata. Sabe twatangiye kunganira. Twatangiye kunganirana. Noneho yanka iyo naguraga amaproteine avuye mu mafu n'impenze natangiye no kugura amaproteine. Ushobora korora inka hariya ku ruhande warangiza twibuka ukajya ucunda amata yawe ukavana amavuta n'utwibuka duhereza amacunda tukahereza aya matungo noneho akabyibuha hanyuma natwe tugatanga inyama zimeze neza ku isoko. Kuko ugure ni ukuvuga ngo ntabwo tugomba kugira n'amata yo guha ibitungo gusa n'abana bagomba kuyanywa bakabyibuha kugira hanyuma bagakura neza kugira ngo ejo bazabana bari abayobozi twe kugira abana bagwingiye. Inka tuzazikora tutagambiriye kufasha ingurube gusa ahubwo tugambiriye no gukoramo ibikomoka ku mata. Kuko ubu tugiye kujya muri faze noneho yo kujya tugira akantu duhinduraho kugira ngo abantu be ko tubona ku ngurube gusa. Nagira ngo rero nkangurire urubyiruko abadamu n'abandi bafite cyane cyane imiryango ko uyu mwuga w'ubworozi ari umwuga mwiza ushobora guteza abantu imbere kandi ukunganira igihugu mu kurema imirimo. Ko nk'ahantu dufitemo abasore bagera mu 10 bakora bahembwa buri kwezi. Batatu ni abahugurwa ubwo muri abo 10 twakuyemo babiri turabatiza ntabwo twabatanze twarabatije. Igihe kijyanye kizagaruka. Ugiye no gutangira rwose twe tugira ubuntu. Dushaka kugutiza umukozi akakaza akagutangiriza ariko tumugutiza ari uko gusa waguzi wacu. Kwa kuri mu byango na kimwe gitakara byose tubihinduramo ibindi imyanda y'ingurube tuyivanga n'ibisigazwa by'ibigori by'ibishyimbo n'ibindi tukabikoramo ifumbire tukabigarura mu murima. Noneho akandi twongeraho abantu nako bakwiye kumenya ubu twateye insina hano hirya hariya amaganga tuyajyana mu nsina ubona ejo twateye dufite insina zirenga 300 ni insina zo kwigishirizaho ntabwo ari umushinga w'urutoki ubona ejo tuzakwereka igitoki kizaba dufite uko kizaba kingana. Izi mboga ubona zitohagiye iyo wazimenye muri aya maganga nta ndwara bwa bukoko ujya ubona n'umukobwa uyu nguyu ufite munsi y'imyaka 30 ashobora nayo kujya mu kiraro agakora agahemba amafaranga yo ku kwezi ariko aba bose turabategurira yuko nibamara guhugura abandi tuzabarekura nabo tukabaha igishoro bakajya kwitangirira ibyabo noneho tukajya tubana nk'abafatanyabikorwa niko njye mbabwira. Uyu ni Kayitesi. Kayitesi abivuze ni umudamu wa Gasongo nawe agiye kumara nk'imyaka 7 mu bworozi bw'ingurube ariko kuko bagenda bakura narababwiye ngo bamenye byinshi noneho bo bazabe nk'abakonsilita bajye baza guhugura abakozi baruhuke tubahe ikiraro cyabo bakiteho bajye baza kudufasha guhugura abakozi. Imyaka nigera niyo pansiyo yabo. Uyu waracyari mutoya ndagira ngo mbasabe mwe mudukurikiye ngiye kubatembereza mu kiraro navuga uyu munsi nabajyanye mu byo kubakundisha korora mu kubaha ingero tumaze koroza abantu benshi nahoze mbara nimugoroba kuko nari nzi ko iki kiganiro turi bugikore sanga tumaze koroza abantu bagera muri 60 kandi uwatwaye nyine yatwaye imwe uwatwaye nyinshi yatwaye 10. Turafunguye marembo arafunguye. Uyu munsi twibanze kubasangiza inararibonye icyo twagezeho icyo duteganya ibintu bikomeye tugiye kubazanira tugiye kubashyiraho ishuri rihoraho buri gihe buri kwezi tuzaba dufite abakora nibura abahugurwa batari munsi ya 15 buri kwezi basoza bagenda haza abandi basoza bagenda baza ahandi mu kuvuga ngo umukozi ajya acumbikirwe hano tumuhugure amara gucumbikirwa hano abeza tuzabagumana mutugane dufatanye. Ikindi dufite aborozi bagenzi bacu babimazemo igihe afite uburambe butandukanye ntabwo twebwe turi abakonkira oya ntabwo dushaka guhangana n'umuntu wari wese ubwo twifuza gufatanya n'umuntu wari wese icyo mufite tugisangire icyo dufite tugisangire hanyuma
duteze imbere uyu mwuga tureme akazi tuhindure twongera agaciro hanyuma twunganire n'igihugu mu kwinjiza amadovize kuko ibijyanye muri Congo bakwishyura amadolari nabashimiye cyane kuri uyu munsi abifuriza Noheli nziza umwaka mushya muhire bagira ngo babatemberezemo ariko ntabwo nagenda abakobwa batavuze kandi raramba kurenza iriya yasima ukira yasima ingurube zirayirya ariko iyi ngiye kuva twayikora hanyuma turayisana nakamanjari keza uzagakenera rwose ntabwo bigoye gufata bya batu kariteranyamo kabiri wangiza ukarikunja hanyuma ukagenda ukoramo kugabanyamo utwumba n'izi ngizi nizisanze ariko tuzagenda tubigenza urabona nahani irahari ndetse nahariya hirya irahari uraza kugira ahandi hano nuko izi manjari twagiye tuzisana ariko urabona no kuzikata uko aba babumbye kandi guha forume ushaka iyo ari yo yose ni ikintu cy'ingenzi nacyo rero ariko urareba ututwana 24 ariko na nyuma y'ukwezi uzagira ngo wongeye mu tundi kubera ko tuba twabyibushye twabaye dusore cyane aya ni amashashi tubangurira dukoresheje uburyo bubiri uburyo bwa mbere n'uburyo bw'isekurume n'inyagazi cyangwa bw'ingurube yabyayeho ibuguma kuko tukunda kuzita n'isekurume ariko hari n'ubundi buryo bwo gutera intanga ntabwo ubwo buratera imbere hano cyane kuko tudafite ibyuma byabugenewe ariko hari ubwo dukorana n'abandi bagenzi bacu cyane cyane bo mu kisaro tukajya kugurayo intanga tukazitera mu ngurube zacu ugasanga rero ubwo buryo burahenduka kandi butanga icyororo cyane na birasaba ko nabwo tubushyiramo imbaraga tukabuzamura kandi ingurube zivutseyo akenshi usanga zifite imbaraga cyane kurenza zivutse ku masekurume ariko buryo iteka ikintu cyakozwe mu buryo buri natirere kiba cyiza kurenza cyakozwe mu buryo buri artificiel nubwo ngo ikintu cyakozwe hakoreshejwe uburyo busanzwe kiba cyiza cyane kurenza cyakozwe hakoresheje uburyo gusa iyo ushaka icyororo nabwo tugomba kujya icyororo uburyo bwomba kubuhuza nkuko twabivugaga n'ubundi turacyari muri Master Seed Institute ikigo kirimo gukora cyane kugira ngo tube twabasha kubagezaho icyororo cy'ingurube kandi tube twabasha kubaha amahugurwa yose mukenera kugira iyo tubashije kumenya kugira ngo namwe mubashe kwiteza imbere iki kiraro cyose uko mukibona gishobora kuba cyajyamo ingurube zirenga gato 400
hanyuma twakongera na biriya aho twagiye tunyura tukaba twageramo ingurube zigera muri 900. Aya ni amashashi ni icyumba tubanguriramo nakiri imisekurume kikabamo n'inyagazi zigafisiga zigeze igihe cyo kubangurirwa. N'aya ni amashashi amenshi ari mu gihe cy'amezi 4-5 hakabamo n'izirenzeho ziri mu mezi 6-7 akaba arizo gizo turimo kubangurira. Ubutaha tuzabakorera umushinga nagira ngo mbifurize umwaka mushya muhire mbabwire ko video ya mbere yo mu mwaka wa 2021 tuzabakorera umushinga tuwandike hanyuma tuwusobanure. Tuzakora umushinga ku ngurube hagati y'eshanu n'icumi tuwusobanure neza ibyo ugabura byose bigushyire hariya hanyuma nawe wihitiremo icyo ugomba gukora. Icyo tubifuriza ni umwaka mushya muhire. Icyo tubifuriza ni ukumenya ko kumenya niyo musingi wo gukora amaproje yose. Kumenya ugomba kumenya wagenze ukiga, kumenya ugomba gusoma ibitabo wabibonye, kumenya ugomba kureba amavideo nk'aya ukigamo ibyo tuba twakubwiye. Icyo dushaka gusobanurira kugira ngo wumve neza ahantu hari amahirwe ntiwatera ibuye ahubwo ukomanga uhegera bagufungurira nawe ugafungura umutwe wawe n'ubwenge bwawe ukiga ukamenya kuko niryo tangiriro ryo kugira ngo ubashe kumenya kandi iyo wabashije kumenya nibwo wivumburamo izambaraga zawe ziba zibitsemo imbere nawe ukavuga uti okay aho byajyaga bipfira nahamenya. Tubasezeraniye yuko Imwe na Gasongo n'abandi dukorana timu yose video ya mbere ya 2021 tuzabagezaho isomo bijya umushinga tukwereke ngo uguze ingurube eshanu wazigaburira gute wazorora gute kugira ngo zive kuri eshanu zijye kuri 50 zigere ku 100 zigeze kuri 200 wagurisha gute wagurisha he niyo nimero z'abashobora kugura wagurisha abagurisha kuri aya wagurisha abagurisha kuri aya ayo makuru yose tuyaguhereza hanyuma ubundi wowe usinanirwe noneho uzaba usigaranye kimwe gusa kudusubira ukabyirebera n'amaso ikaze dusoze 2020 twirinda covid tutangire 2021 dufite ibakwe twihuta mu iterambere kandi turengera ubuzima bwacu. Nabashimiye tuzasubira ubutaha inepo umuyobozi wa Master Resident Institute Imwe na Gasongo akaba ari manager w'ikiraro muri Master Resident Institute twese turabifuriza ihirwe mu buzima bwanyu murakoze nawe ubutaha iyi video nimuyikunde muyisangize n'abandi kuko turashaka ko ntabwo ari video nk'izisanzwe nimuyisangize kuko wasanga uyihererana ariko iyo uyihaye na mugenzi wawe ashobora kujya nawe icyo yungukiramo hanyuma twese tugakomeza kwishakamo ibisubizo kandi abantu bishatsemo ibisubizo byanze bisikunze ntakinanira abashyize hamwe murakoze.